Bifurije kugubwa neza aho mudukurikiye muri mu bice bitandukanye. Uyu ni wa mwanya twigira hamwe ibyigisho bya Bibiliya mu nsanganyamatsiko Umukiza w'isi. The Rock Mission ibahaye ikaze mu gice cya mbere aho turebera hamwe amakuru meza ahebuje dusanga mu butumwa bwiza. Turaza kwigira hamwe uyu munsi icyigisho cya kane, igitambo gihebuje cya Kristo. Reka mbararikire kugira ngo twifatanyirize hamwe mu isengesho. Data twese uri mu ijuru, Mana ikomeye, Mana y'icyubahiro, ndinde ubasha kuvuga iby'igitambo gihebuje cya Kristo. Reka abe ari wowe uza utubere umwigisha, dusobanukirwe n'aya makuru meza ahebuje. Nibyo tugusabye tubyizeye mu izina rya Yesu, amen. Ni gute twari tumeze igihe Yesu yadupfiraga? Ariko Imana yerekanye urukundo rwayo dukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha. Abaroma igice cya 5 umurongo wa 8. Imana yagaragaje urukundo rwayo ruhebuje ubwo twari tukiri abanyabyaha, Kristo yaradupfiriye. Uru rukundo ruhebuje niryo shingiro ry'agakiza kacu. Ni gute urupfu rwa Kristo rwahinduye umubano wacu n'Imana? Ubwo twunzwe n'Imana kubw'urupfu rw'umwana wayo wadupfiriye tukiri abanzi bayo, none ubwo tumaze kungwa nayo ntituzarushaho gukizwa kubw'ubugingo bwe. Abaroma igice cya 5 umurongo wa 10. Amakuru meza y'ubutumwa bwiza ni uko Imana itakireba inyoko muntu nk'abanzi bayo, ahubwo yiyunze n'abatuye isi binyuze mu rupfu rw'umwana wayo Yesu Kristo. Ni iki amategeko asaba kugira ngo ibyaha byacu bibabarirwe? Kuko ukurikije amategeko, ibintu hafi ya byose byezwa n'amaraso, kandi amaraso atavuye ntihabaho kubabarirwa ibyaha. Abaheburayo igice cya 9 umurongo wa 22. Ijambo kwezwa risobanuye kwera, naho kuva amaraso bisobanuye urupfu. Amategeko asaba urupfu kugira ngo ibyaha bibone kubabarirwa. Igihe Kristo yapfaga ku musaraba, yishyuye ikiguzi cy'ibyaha by'abari mu isi. Ni ubuhe buryo Imana itsindishiriza abanyabyaha? Kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana, ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo. Abaroma igice cya 3 umurongo wa 23 na 24. Gutsindishirizwa bisobanuye kugirwa umwere imbere y'amategeko y'Imana. Gucungurwa bisobanuye kwishyurirwa. Binyuze mu rupfu rwe ku musaraba, Kristo yakuyeho umupaka hagati y'umunyabyaha n'Imana. Ni iki urupfu rwa Kristo rwasohoje? Niwe Imana yashyizeho kuba impongano y'uwizera amaraso ye, kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo kwahiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere y'icyo gihe, ubwo Imana yabyihanganiraga. Kandi yabikoreye kugira ngo muri iki gihe yerekane gukiranuka kwayo, ngo ibe ikiranuka kandi itsindishiriza uwizeye Yesu. Mu buryo bwemewe n'amategeko, ibyaha ntibishobora kubabarirwa hatavuye amaraso. Ariko ubwo Kristo yasohoje ubutabera bw'amategeko ku musaraba, Imana ibabarira abizera bose muri Kristo. Iki nicyo yashakaga kuvuga ku ifunguro ryera igihe yavugaga ati, kuko aya ari amaraso yanjye y'isezerano rishya ava ku bwa benshi ngo bababarirwe ibyaha. Matayo igice cya 26 umurongo wa 28. Kubw'umusaraba ni iki cyemewe n'amategeko Imana ikorera abizera, kandi yabikoreye kugira ngo no muri iki gihe yerekane gukiranuka kwayo, ngo ibe ikiranuka kandi itsindishiriza uwizeye Yesu. Abaroma igice cya 3 umurongo wa 26. Bitandukanye cyane n'ibihembo by'ibyaha ni iyihe mpano y'Imana? Kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu, ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo umwami wacu. Abaroma igice cya 6 umurongo wa 23. Ni iki Kristo yatangiye gukora kuva yazamurwa mu ijuru? Ninde uzarega intore z'Imana? Ni Imana kandi ari izitsindishiriza. Ninde uzaziciraho iteka?
ni Kristo Yesu, kandi ari we wazipfiriye ndetse akaba yarazutse ari iburyo bw'Imana adusabira. Abaroma igice cya 8 umurongo wa 34. Ku musaraba imbabazi z'Imana n'ubutabera bwayo byarahuye, kubera ko Kristo mu buryo bwemewe n'amategeko yishyuye ikiguzi cy'ibyaha by'inyoko muntu ku musaraba. Ubu yiteguye kurinda abizera ibirego bya Satani nk'inyongera ku murimo we nk'umutambyi wacu mu ijuru. Niyo mpamvu abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho. Ni iki Kristo yasogongereye abantu bose ku musaraba? Ahubwo tubona Yesu wicishije bugufi akaba hasi y'abamarayika ho hato. Tubona ko ari we wambitswe ubwiza n'icyubahiro nk'ikamba kubw'umubabaro w'urupfu yapfuye, kugira ngo kubw'ubuntu bw'Imana asogongerere abantu bose urupfu. Abaheburayo igice cya 2 umurongo wa 9. Urupfu abantu bapfa ni ugusinzira. Avuze atyo ahera ko arababwira ati, inshuti yacu Lazaro irasinziriye, ariko ngiye kumukangura. Abigishwa baramubwira bati, databuja, niba asinziriye azakira. Nyamara Yesu yavugaga iby'urupfu rwa Lazaro, ariko bo batekerezaga yuko avuze gusinzira kw'ibitotsi. Yesu niko kuberurira ati, Lazaro yarapfuye. Ariko urupfu Yesu yasogongereye abantu bose ni urwo Bibiliya yita urupfu rwa kabiri, nk'uko tubisanga mu Byahishuwe igice cya 20 umurongo wa 14. Ibihembo by'ibyaha cyangwa gusezera ku buzima. Ni iyihe mpamvu abayuda basabye ko Yesu abambwa? Nuko Yesu asohoka yambaye ikamba ry'amahwa n'umwenda w'umuhengeri. Pilato arababwira ati, uwo muntu nguyu. Abatambyi bakuru n'abasirikare bamubonye batera hejuru bati, mubambe, mubambe. Pilato arababwira ati, muba rimwe mumujyana mu mubambe, kuko njyewe nta mubonyeho icyaha. Abayuda baramusubiza bati, dufite itegeko. Kubw'iryo tegeko akwiriye gupfa, kuko yigize umwana w'Imana. Yohana igice cya 19 umurongo wa 5 kugeza ku wa 7. Pilato wari uhagarariye Abaroma nta cyaha yabonye kuri Kristo, ariko Abayuda bagombaga gutanga impamvu y'ubusabe bwabo ko Yesu agomba kubambwa. Bashinjaga Yesu gutuka Imana no kwica amategeko yabo. Ibi byahanishwaga igihano cy'urupfu. Ni ubuhe buryo umuntu yicwaga igihe yabaga yakoze icyaha cyo gutuka Imana? Uzatuka izina ry'Uwiteka ntakabure kwicwa. Iteraniro ryose ntirikabure kumwicisha amabuye, naho yaba umunyamahanga cyangwa kavukire. Natuka izina ry'Uwiteka azicwe. Abalewi igice cya 24 umurongo wa 16. Itegeko ry'icyaha cyo gutuka Imana gihanishwa kwicishwa amabuye. Muri Yohana igice cya 10 umurongo wa 30 na 31 dusoma ko Abayuda bafashe amabuye bashaka kuyatera Yesu igihe yababwiraga ati, njyewe na data turumwe. Ibi bigaragaza ko bari bazi neza ko guterwa amabuye bwari uburyo bwo kwica uwatutse Imana. Ni iyihe mpamvu Abayuda basabaga ko Kristo yabambwa? Kandi umuntu nakora icyaha gikwiriye kumwicisha, bakamwica ukamumanika ku giti, intumbi ye ntizarare kuri icyo giti, ahubwo ntuzareke kumuhamba uwo munsi, kuko umanitswe ku giti ari ikivume ku Mana. Nuko umuhambire kugira ngo utanduza igihugu Uwiteka Imana yawe iguhaho gakondo. Gutegeka kwa 2:21 umurongo wa 22 n'uwa 23. Kumanikwa ku giti byasobanuraga kuvumwa n'Imana, urupfu nta byiringiro byo kuzuka. Ubwo Yesu yaravuze ibyo kuzuka kwe, Abayuda bashakaga gukora ibishoboka byose kugira ngo Yesu ahinduke ikivume imbere y'Imana, ntazigera azuka ukundi. Iyi niyo mpamvu basabye ko abambwa.
Ni iki amategeko akora ku batayumvira? Abiringira imirimo itegetswe n'amategeko bose ni ibivume, kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese udahirimbanira ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko byose ngo abikore. Abagalatiya igice cya 3:10. Umuvumo w'amategeko ni ugusezera ku buzima burundu. Ibi ni ibihembo by'ibyaha, ibyo twese dukwiriye nk'abanyabyaha. Ku musaraba Kristo yakorewe ibyaha bidukwiriye, kuko utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu, kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Ku musaraba Yesu yishyizeho ibihembo by'ibyaha, umuvumo w'amategeko ku bw'abantu bose. Iyi niyo mpamvu ku isaha ya 9 Yesu yavuze ijwi rirenga ati, Mana yanjye, Mana yanjye, ni iki kikundekesheje? Nyamara yari yiteguye gupfa by'iteka ryose kugira ngo tubeho mu mwanya we. Iki nicyo gitambo gihebuje kigaragaza urukundo rw'Imana rwisiga ubusa idukunda. Ni iki cyanyuze Imana Data ubwo Kristo yishyuraga ikiguzi cy'ibyaha byacu? Ariko Uwiteka yashimye kumushenjagura, yaramubabaje ubwo ubugingo bwe buzitambaho igitambo cyo gukuraho ibyaha. Azabona urubyaro, azarama. Ibyo Uwiteka ashaka bizasozwa neza n'ukuboko kwe. Azabona ibituruka mu bise by'ubugingo bwe bimwishimishe, bimuhaze. Umugaragu wanjye ukiranuka azatuma benshi baheshwa gukiranuka no kumenya, kandi azishyiraho gukiranirwa kwabo. Dushobora gusobanukirwa mu buryo butuzuye gusa umubabaro Imana Data yagombaga kwihanganira ubwo yemeraga ko umuvumo wacu ushyirwa kuri Yesu, umwana wayo ikunda. Binyuze muri iki gitambo gihebuje ku musaraba, Imana Data yanyuzwe n'uko gukiranuka kw'amategeko kwasohojwe muri Kristo. Iyi niyo mpamvu mu buryo bwemewe n'amategeko itsindishiriza abanyabyaha bose bizera umwana wayo. Ni gute iki gitambo gihebuje kitugiraho ingaruka? Urukundo rwa Kristo ruraduhata, kuko twemejwe yuko nk'uko umwe yapfiriye bose, ariko bose bapfuye, kandi yapfiriye bose kugira ngo abariho be gukomeza kubaho ku bwabo, ahubwo babeho ku bw'uwo wabapfiriye. Urwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 5:14 n'uwa 15. Ntabwo ari kubwo gutinya igihano, nta nubwo ari ukwifuza ingororano, ahubwo urukundo rw'Imana yatugaragarije ku musaraba wa Kristo nirwo rugomba gutuma abakristo babaho ku bwa Kristo. Umwanditsi w'indirimbo yavuze ukuri igihe yandikaga aya magambo: urukundo rutangaje mvajuru rushaka ubugingo bwanjye, ubuzima ni ibyanjye byose. Iki ni cy'umusaraba wa Kristo wakoreye intumwa ze, kandi nicyo ugomba gukora ku bizera bose. Ni iki Kristo yakoze mu buryo bwo kwerekana urukundo rw'Imana rwisiga ubusa idukunda? Iki nicyo kitumenyesha urukundo icyo ari cyo, nuko Yesu yatanze ubugingo bwe ku bwacu. Natwe ikidukwiriye nuko twatanga ubugingo bwacu ku bwa bene Data. Yesu yatanze ubuzima bwe ku bwacu kugira ngo tubeho mu mwanya we. Iyi niyo mpamvu yavuze ati, nanjye nimanikwa hejuru y'isi nzireherezaho abantu bose. Ubu nibwo buryo umusaraba wagaragaje urukundo rw'Imana rutihugiraho yakunze abanyabyaha. Ku bw'iki gitambo gihambaye, Yesu yashakaga kutubwira twebwe abanyabyaha ko adukunda kurusha uko yikunda. Igihe dutekereza igitambo gihebuje cya Kristo, reka bitwegereze Imana, kandi n'umunezero mwinshi twakire impano yayo ikomeye. Amagambo akurikira dusanga mu wifuzwa ibihe byose, paje ya 513 mu Kinyarwanda, cyangwa se paje ya 753
mu Cyongereza yavuzwe n'uwasobanukiwe neza igitambo gihebuje cya Kristo. Ni ingenzi cyane ko tuyitaho. Ibicumuro byacu byose byashyizwe kuri Kristo, we wabaye incungu yacu n'ubwishingizi bwacu. Yabazwe nk'umunyabyaha kugira ngo adukize gucirwaho iteka n'amategeko. Ibicumuro by'abakomotse kuri Adamu bose byari biremereye umutima we. Uburakari Imana iterwa n'icyaha no kugaragaza kutishimira ibicumuro kwayo byose byatsikamiye umutima w'umwana wayo. Mu buzima bwose bwa Kristo yigishije abacumuye batuye isi ubutumwa bwiza bw'imbabazi n'urukundo rw'Imana. Umugambi we wari uwo kuzanira agakiza abanyabyaha, ukageza no ku munyabyaha ruharwa. Ariko kubera umutwaro w'ibyaha yari yikoreye, ntiyashoboraga kureba mu maso y'Imana. Kudashobora kubona mu maso y'Imana muri iyi saha ikomeye y'umubabaro byateye umukiza agahinda mu mutima kadashobora kumenywa n'umwana w'umuntu. Ako gahinda k'umutima we kari kenshi cyane ku buryo atashoboraga kumva ububabare bwe bw'umubiri. Satani n'ibishuko bye yashegeshe umutima wa Yesu. Yesu ntiyashoboraga kurenza amaso ngo arebe hanze y'imva. Ntabwo yari afite ibyiringiro byo kuzava mu mva ari umuneshi, ndetse ntiyari azi neza niba se wo mu ijuru yari yemeye igitambo cye. Yagize ubwoba bwinshi kuko yatekereje ko Imana yanga icyaha cyane, ku buryo gutandukana kwe n'Imana kwari ukw'ibihe byose. Kristo yagize umubabaro nk'uw'umunyabyaha azagira igihe imbabazi zizaba zirangiye ku nyokomuntu yacumuye. Yesu yagezweho n'uburemere bw'icyaha, agerwaho n'umujinya w'Imana kuko yari mu cyimbo cy'umuntu. Ibyo nibyo byatumye igikombe umwana w'Imana yanywereyeho cyarashariraga, ndetse bikababaza cyane n'umutima we. Ku musaraba Yesu yerekanye ko urukundo akunda abanyabyaha ruruta cyane urwo yikunda. Mbese wizera iki gitambo gihebuje ko ku musaraba Yesu yari yiteguye gusezera ku buzima by'iteka ryose kugira ngo ubeho mu mwanya we? Nuko ibasha kubarinda ngo mudasitara no kubahagarika imbere y'ubwiza bwayo mudafite inenge, ahubwo mwishimye bihebuje, ariyo Mana imwe yonyine n'umukiza wacu wadukirishije Yesu Kristo umwami wacu, icyubahiro n'ubushobozi no kuganza n'ubutware ibi byayo uhereye kera kose ukageza na none n'iteka ryose. Amen.